Please have understanding this. Please help us to be happy and to love. Oh, look at this guy. Do you see? Do you see that every person here present is very happy? As I say, look. So, why there is that happiness today? Please don't ask yourself any questions. Yes, there is joy. Yes, there is life. Yes, there is hope. Yes, for sure, there is happiness in Don Bosco Youth. Today, yes, today, do you know, we are end of our entertainment holidays is called Patronage. Do you know? How was it? Very enjoyable. We have been learning many important things such as games, arts, dances, athletics, being witness, and so on. Do you know the motto of Patronage edition 2022? The motto, only the motto. The motto is Nana Kaburuka, Nana Umuhanya, Nana Wizo. That is why we invite every person to be a real witness of the love of God, a witness of the love that Don Bosco loves us, to be a real witness of the gospel of God. Yes, we have to be a witness. Patronage means ni ibikorwa by'urubyiruko bitegurirwa urubyiruko n'abana bari mu biruhuko kugira ngo aho kurangazwa n'ibitagira umumaro maze barangazwe n'ibibashimisha kandi bibigisha. Patronage ifasha abana bari mu biruhuko guhura bakamenyana, kwigishwa gukorera hamwe, kwishakamo ibisubizo, kwiga imikino itandukanye, kwigishwa iyobokamana n'ibindi bikorwa byinshi kandi byiza cyane. Patronage ni nziza. Ewe Patronage ramburakarama, ndakurinda twamundatwa, uri ikirezi kitabonwa na bose. Patronage uri ishuri ryigisha neza. Yego, turakwishimiye Patronage. Dushimira ababyeyi bacu batwohereje muri Patronage. Mudufashe tubahe impundu n'amashyi. Yego, turakwishimiye Patronage. Dushimira cyane abantu bateri bagufashije. Nimudufashe tubakomere amashyi. Yego, turashimira cyane abasereziyane bose bakuteguriye Patronage. Mudufashe tubavugirize impundu. Yego, turakwishimiye dushimira abana bose twabanye neza kuri Patronage. Dore ko nari ibyishimo bitagira urugero. Natwe mudufashe twihe kandi muduhe amashyi n'impundu. Patronage dushimira abantu wese witabira ibirori. Muze rero twese duhaguruke tube abahamya b'ibyo twabonye. Murakoze.